Shalom shalom, nongeye kubasuhuza kandi nongeye kubaha ikaze bakunzi b'ijambo ry'Imana rica hano kuri Ruyenzi TV. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro, nizere ko mukomereye mu mwami Yesu. Nk'uko bisanzwe tugiye kumva ijambo ry'Imana. Ijambo Imana yaduhaye uyu munsi riri muri Yesuwa ibice bitatu umurongo wa 5. Yesuwa ibice bitatu umurongo wa 5 haravuze ngo, maze Yesuwa abwira abantu ati mwiyeze kuko ejo Uwiteka azakora ibitangaza muri mwebwe. Shalom shalom. Ijambo riratubwiye ngo twiyeze, twihane ibyaha byacu kugira ngo Uwiteka aturemere, adukorere ibitangaza. Yesu nashimwe. Bakristo bene data bakunzi b'umusaraba, muri iyi minsi tugomba gusenga kandi tugasenga twiyeza, tugasenga twihana, tugasenga dukuraho ibyaha byacu ndetse n'ibicumuro byacu, kuko burya iyo usenze usengera hejuru y'ibyaha, ni ukuri iryo sengesho riba ari imfabusa imbere y'Uwiteka. Ariko ijambo riratubwiye muri Yesuwa ngo, maze ngo Yesuwa abwira abantu ati mwiyeze kuko ejo Uwiteka azakora ibitangaza muri mwebwe. Iyo usenze urimo kwiyeza, iyo usenze witunganya, iyo usenze umaze kwitandukanya n'ikintu icyo ari cyo cyose cyagukura mu buntu bw'Imana, Imana iruruka ikakuremera ibitangaza, Imana iruruka ikakuremera amashimwe. Erega ijambo ry'Imana riratubwira ngo Imana yanga icyaha ariko yanga icyaha ariko igakunda abanyabyaha. Yesu nashimwe. Niba rero Imana yanga icyaha ariko igakunda abanyabyaha, ni ukuvuga ngo iyo wihanye ukihana neza, ukaza imbere y'Imana ugapfukama ugasenga, ukihana ugakuraho buri kintu cyose cyagutandukanya nayo, irururuka ikabana nawe, irururuka ikakuremera amashimwe, irururuka ikakunezeza. Yesu nashimwe. Ijambo riratubwira ngo twiyeze kandi turandure burundu kugira ngo Imana yururuke ize ituremere amashimwe, Imana yururuke ize ituremere ibitangaza. Ni ukuri bakristo bene data bakunzi b'ijambo ry'Imana, nimureke dusenge twiyejeje, twe gusengera hejuru y'ibyaha, twe gusenga turenzaho, ahubwo dusengane ubwenge bwo kubanza gukuraho icyaha icyo ari cyo cyose. Shalom shalom, ndabakunda cyane ndetse n'Imana irabakunda. Amina.